Waba waruzi ibi kuri brokoli? Nimwe mu mboga za mbere zigira intungamubiri nyinshi. Nubwo itazwi cyangwa ngo ikundwe na benshi, yuzuyemo ibi bikurikira. Dusangamo potassium, vitamin B9 cyangwa se folate ikenerwa n'abagore batwite cyane, harimo vitamin K, vitamin E, vitamin C, dusangamo fiber ndetse na fat. Nongeye kubaha ikaze inshuti za The Buzz 250. Ubaye uri mushya nabwo ni karibu cyane urisanga, wibuke gukora subscribe. Hari uburyo bwinshi bwo guteka brokoli zikaryoha. Izi zikurikira ni inteko eshatu za brokoli zisanzwe kandi zoroshye. Iya mbere ni brokoli ivanze na karoti. Ubanza rero ugakuraho kino gice gikomeye. Warangiza ukayikatamo duto duto kugira ngo ubone uko uza kuyoza bikwiriye. Mu gihe cyo koza brokoli, ni ngombwa cyane kuzoza nibura inshuro eshatu. Ubasha gukuramo udukoko n'imyanda ndetse na ya miti iterwa ibiribwa mu gihe bikiri mu mirima. Iyo urangije kuzoza ukuramo ya mazi yose. Hagati aho nashyize amazi ku ziko yabize, ubu tugiye gukora blanching. Gushyiramo umunyu mbere bituma ibara ry'icyatsi risa neza kurushaho ndetse zikaryoha. Reka nshyiremo za brokoli hanyuma turebe ukuntu zihinduka. Ibi ni nyuma y'amasegonda make gusa. Reka nzihe iminota ibiri hanyuma mbe mbereka ibindi birungo ndi buze gukoresha. Izi ni karoti eshatu zakaswe neza gutya. Hari ibiyiko bibiri bya poivron y'umuhondo ndetse na poivron y'umutuku. Ndakoresha igitunguru kimwe, akayiko kamwe ka tungurusumu ndetse n'akayiko kamwe ka coriander. Ya minota ibiri yarangiye, ubu ngiye gukuramo ano mazi nshyiremo akonje, nkomeze ninyuguze kugeza ubwo bihora kugira ngo bitaza gushya cyane. Ushobora no gukoresha amazi akonje cyane avuye muri frigo cyangwa se ugafata asanzwe ugashyiramo barafu, bityo brokoli zikaguma zifite za cyatsi kibisi cyiza kandi zidahiye cyane. Ibi bitandukanye no kuzitogosa. Nimuze rero dukomeze duteke. Ndashyira mu ipanu ibiyiko bitatu bya olive oil. Namara gushyuha, ndabanzamo ibitunguru. Nyuma yo kubikaranga amasegonda make, ubu ngiye kongeramo karoti. Si ngombwa kuteka karoti nyinshi nk'izi. Nabikoze kugira ngo nongere imboga zanjye kuko nabonaga brokoli zambanye nkeya. Ubu ngiye kongeramo akayiko kamwe ka tungurusumu. Nyuma y'akanya mito nongeramo za poivron z'umutuku ndetse n'umuhondo. Mbivange neza hanyuma mbe mbirekeyeho iminota ibiri. Ngiye kongeramo ka cube magi hanyuma kubera ko kabamo umunyu nta wundi ndi buze kurunga. Hari nanone wa munyu uba wakoreshejwe muri blanching, ariko nubwo umuntu aba yazonyuguje nta gushyiramo wose. Reka rero nongeremo za brokoli. Wibuke ko ushobora gushyiramo karoti nke. Njye nashyizemo nyinshi kugira ngo nze kubona imboga zikwira abiwanjye. Ubwa nyuma ndashyiramo coriander cyangwa se seleri, mbivange neza, mbihe umunota umwe, hanyuma imboga zibe zibaye tayari.
Izi brokoli twazirishije umuceri. Uko uyu nguyu utekwa rero, niba utarabona video yayo, ndaza kuyishyira hasi muri description. Inteko ya kabiri ni brokoli ivanze n'umuceri. Izi nazo zamaze kozwa nk'uko nabyerekanye muri video ya mbere. Ntabwo nakuyeho cya gice cyo hepfo kuko ngiye kubisya kandi nacyo kikaba kigira intungamubiri. Ndabisya kugeza ubwo tuba duto duto ku buryo bijya kungana n'umuceri. Dore uko byabaye, cyane ko byitwa broccoli rice mu Cyongereza. Reka rero dutangire duteke. Uyu munsi ndakoresha canola oil. Ni amavuta meza kimwe n'aya olive cyangwa se ayandi ya sesame ndetse na inazi. Namara gushyuha ndabanzamo tungurusumu, nongeremo karoti ebyiri ziri rape ndetse na za brokoli. Ndazikaranga akanya gato aribyo shallow frying kugira ngo za ntungamubiri zose ziri muri brokoli na karoti zigumemo uko zakabaye. Ngiye gushyiramo agace k'akayiko k'umunyu, nongeremo poireau, ushobora no gukoresha spring onions aritwo twa dutunguru duto tw'icyatsi. Ngiye kubiha umunota umwe hanyuma nza n'umuceri nanatetse ku ruhande mu buryo busanzwe. Ugomba kugabanya umuriro kugira ngo uwuvange neza witonze, ntuze gushirira. Ngiye kongeramo black pepper kubera icyanga n'impumuro nziza byongera mu muceri. Gusa si ngombwa cyane, kimwe n'uko ushobora kongeramo ibindi birungo ukunze. Umuceri uvanze na brokoli ukaba ubaye tayari. Uyu muceri ushobora kuwurya uko bikunogeye. Ushobora kuwuriraho, ushobora gukoresha isosi y'ifi, y'inyama cyangwa se y'inkoko, ushobora kuwurisha salade nk'uko mubibona hano, cyangwa se ukaba wakoresha hot sauce cyangwa se urusenda bitewe n'ibyo ukunze. Hari uburyo bwinshi bwo kurya uyu muceri, ikaba yari inteko yacu ya kabiri. Inteko ya gatatu ni salade ikozwe muri brokoli. Iki gice cyo hepfo gikomeye ndagikata ngishyira ku ruhande nkazagikoresha mu isupu. Ubu ngiye koza zino brokoli nk'uko nabigenje muri za nteko zindi. Izi brokoli ziraza gutekwa n'umwuka, aribyo bita steaming mu rurimi rw'Icyongereza. Kubera ko nta safuriya yabugenewe yitwa steamer mfite, ndaza gukoresha rice cooker. Dore steamer ziba zimeze gutya. Iyo utabashije kuyibona, ushobora no gufata isafuriya nini cyane ukayishyiramo amazi ugatereka ku ziko, hanyuma ugaterekamo agasafuriya gato ariko washyizemo za brokoli zawe. Izi zirahishwa n'umwuka uri buzamukire muri zino ntoboro. Reka mfundikire, nzihe hagati y'iminota 5 n' 7, hanyuma mbe mbereka ibindi ndibuze gukoresha. Iki ni igitunguru kimwe cy'umweru, agakombe kamwe ka sweet corn, concombre iringaniye imwe, kimwe cya gatatu cya poivre y'umutuku, akayiko kamwe ka tungurusumu, kimwe cya kabiri cy'umunyu, twa olive na katakase, kimwe cya kabiri cy'indimu na kamuye,
ndetse na olive oil ndi buze gufataho tuyiko tubiri duto. Za brokoli zahiye, ubu ngiye kubivangira byose hamwe. Ubu ngiye kubivanga kugeza ubwo za tungurusumu, umunyu, indimu ndetse na olive oil mbona ko byakwiriye hose. Ubu salade yamaze kuba tayari, igisigaye ni ukwarura. Ngaho reba ukuntu aya mabara ahamagara. Niba udakunda amafunguro aremereye haba ku manywa haba nijoro, iyi sahani yujuje ibikenewe byose. Ubaye nta gahunda ya rejimu uriho, kongeraho agafiriti byajyana. Iri bara ryijimye kuri nofi ni ukubera soy sauce nashyizemo mu gihe cyo kumarina. Ubu rero ni uburyo butatu bwo gutegura brokoli ziryoshye. Wazirisha umuceri, ibirayi cyangwa amakaroni, wazivanga n'umuceri ukaba wawuriraho, cyangwa ukazirya nka salade nk'uku nguku bigaragara hano. Mwakoze cyane kureba iyi video. Niba uri mushya nabwo wibuke gukora subscribe, gukora like, gukora share, gusiga comment. Tutibagiwe gukanda kuri iyo nzogera notification, maze video nk'izi zijye zibageraho mu buryo bwihuse. Nimusigare amahoro. Naho ubutaha.